ndumva ababwiriza tubaye babiri. Reka dushimire Imana muri uyu mugoroba ko hafi icyumweru gishize nk'uko muvandimwe asenga yabivugaga, tukaba tugeze kuwa nyuma umunsi ubanziriza isabato turi kumwe n'Imana, izina ry'Imana rihimbazwe. Ndashimira Imana ko yakomeje kundinda, ntabwo nabifata nk'ibisanzwe kuko nabashaka kutageza uyu munsi nkivuga, ariko ijwi ryanjye murumva ko ntacyo ryabaye. Ubundi ni igitangaza, kandi ndashimira na Remera nayo yampaye akakuma gafite imbaraga. Imana ishimwe cyane. Satani yagerageje kurwana. Ejo nza ikibwirizo nari nateguye, nashatse ikindi bitewe nuko nageze aha, ubundi ngikura kuri laptop nkagishyira aha, noneho nkaba mfite akandi kantu nkoresha kugira ngo bikominike na hariya. Ariko natangiye hasigaye nk'isaha cyangwa ebyiri ngo kidownloading kishyireho kiranga, cyanze, ariko Yesu yihesheje icyubahiro. Haleluya! Kuko ahora afite icyo abwira ubwoko bwe abinyujije mu bagaragu be b'abanyantege nke nkanjye. Hanyuma uyu munsi murabona nanone niyegereje ntabwo najyaga nkiyegereza niyo ngashyize hariya birashoboka kuko mfite akantu nkandaho bikagenda, ariko ako nako kandi gahora mu mufuka wanjye, ariko ngeze aha ndagashaka nako ndakabura. Hari umubwiriza umwe wigeze kuza ageze ku ruhimbi arisakasaka, ibintu birakomera, maze arangije abwira abantu ati Satani anyibiye ikibwirizwa. Ariko njye ntabwo yakibye, ndagifite nuko nakiyegereje, izina ry'Imana rihimbazwe. Ariko abishoboye yanakiba, si byose yakiba pe, kuko burya tuba tumukoze isoni dushyira Yesu wacu hejuru. Haleluya! Inshuti z'Imana, turanezerewe rero. Ejo twaboneye hamwe icyigisho kivuga ibyo kuvumbura ibanga ry'ubuhendanyi bwa Satani. Twabonye ko Satani muri gahunda ye akoresha ntabwo ari amasasu, si imihoro, oya, si amakofe, si imigeri, ahubwo akoresha umwuka mu kurwanya iby'umwuka. Akoresha abantu b'Imana, ariko n'abantu b'Imana batari bo, mu kurwanya iby'Imana. Akoresha imbaraga nk'izo, ndetse agakoresha ijambo ry'Imana ariko agoreka. Kuko mwibuka agerageza na Yesu yaramubwiraga ngo handitswe ngo, ariko Yesu nawe akamubwira ngo handitswe ngo. Haleluya! Ndetse ejo twaboneye hamwe ko atari iby'igitangaza ko Satani ubwe niba yihindura nka marayika w'umucyo, ntabwo ari iby'igitangaza cyangwa ibidasanzwe ko n'abamwitirirwa nabo bakwigira batyo, bakigira nk'abakozi bagabura iby'Imana. Twabonye ko ijambo ry'Imana ryahindutse, amategeko y'Imana yarahindutse. Hari umwami ngo wagombaga kuza adasa n'abandi. Uwo mwami yari afite ibimenyetso bimuranga, ngo akigira inama zo guhindura ibihe n'iki n'amategeko ye, bikaregerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Uwo mwami akarenganya abera bisumba byose. Daniyeli yaritegereje ngo abona ako gahembe, uwo mwami ngo arwanya abera ndetse yenda no kubanesha. Ariko hanyuma ngo ubwami buzahabwa abera. Mwavuze muti amen? Haleluya! Satani ararwana, kandi kuko ararwana. Uvuga ko atarwana, hari abantu bajya baririmba bajiya, maze bakikoza hejuru bakavuga ngo tumukanyanga, ngo tumukanyange, tumukandagire. Burya ntago ari imbwa nk'iyo yo gukandagira, n'imbwa nayo hari igihe imoka abantu bagakangarana. Bijya biba, uretse ko iyo ukoze hasi yiruka. Satani ni ingabo yatsinzwe, ni igihangange, yari marayika w'umucyo, ariko yaratsinzwe. Icyo ducungiraho, twabonye ko hari abamarayika 1/3 cy'ingabo zo mu ijuru yamanuye. Mbese ingabo yajyana 1/3 cy'abasirikari baraba igihugu, mbese bayoroshye? Satani rarakomeye, ariko ikitunezeza ararwana, ndetse n'abera bararengana. Hagati aho harimo kuyoba, harimo kuyobywa, harimo ingorane, harimo gutotezwa, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo hanyuma ubwami buzahabwa abera. Haleluya! hanyuma buzahabwa abera. Rero ibyo turimo inshuti z'Imana
ibyo ubu turimo turakora umurimo nk'uw'Imana yadushinze nyine, kandi turarwana intambara rimwe na rimwe tutabona iyo bijya, tugahamagarira abantu kwihana rimwe na rimwe ntibaze cyangwa hakaza bake, ariko icyo nizera ni kimwe, ni uko hari igihe kigiye kugera ubwami bugahabwa abera. Abakunda Yesu muvuge muti amen, haleluya. None ndashimira Imana kubw'uyu mugoroba, ndagira ngo tudatinze nge namwe twongere tuganire ku ijambo ry'Imana. Ntabwo ntinda, ndagerageza kwihuta, ariko reka mbabwire, mbafitiye icyigisho gikomeye, mbafitiye ijambo rikomeye ahangaha bwoko bw'Imana. Nk'uko nabibasezeraniye, nababwiye ko igihe cyose mpagaze imbere yanyu ntabwo mba nshaka gushimisha umuntu uwo ari we wese, oya, ntabwo nshaka gushimisha pastor wandaritse, si abakuru b'amatorero, oya, si itorero rya Remera, ahubwo iyo mpagaza, kuko iyo bibabo ntabwo nari kuza. Mu nkundire mbabwiza ukuri, bitewe nuko byari kuba deal, nkavuga nti murampa iki, bampa icyo bampa nabona cyoroheje kurenza icyo nabona ahandi sinzi, kandi umenya badafite byinshi byo kumpa, ariko kuko mvugira ari Yesu, haleluya, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, yewe niyo bambwira bakampamagara abantu kahari nari kuza, kubera ko nzonkorera pastor. Ubwo rero buriya haraye bagize ngo baranyinginze baranyumvisha, oya, nta wanyinginze, naje nzi ko ntumwe na Yesu. Kubw'ibyo ari pastor ubutumwa mvuga buramureba, ari abakuru b'amatorero burabareba, ari abadiyakoni n'abadiyakonikazi burabareba, nanjye burandeba, kuko nanjye ndavuga nk'umunyantege nke. Haleluya. Kubw'ibyo rero nk'uko nabibabwiye, ndabasezeranira yuko ntacyo nshobora gukora ngo ngundire ukuri nguhishe, nk'uko Pawulo abivuga, nanjye ndabitangaza muri uyu mugoroba, ngo ntacyo twakora ngo turwanye ukuri keretse gusa kukurwaniriza tukerereza umusaraba wa Kristo. Abakunda Yesu muvuge muti amen, haleluya, Imana ishimwe. Reka rero uyu munsi wa none turaganira ku magambo avuga ngo kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo. Kunywa ku isoko y'amazi y'iki? Y'ubugingo. Yohana ibice 4:5 kugeza 10 haravuga ngo nuko agera mu mudugudu witwa Sukara, bugufi bw'igikingi Yakobo yahaye umwana we Yosefu, kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane, apfa kwicara kuri iryo riba. Hari nk'isaha 6, ubwo ni saa 6. Umusamariyakazi aza kuvoma. Yesu aramubwira ati, mpotuzi two kunywa. Umusamariyakazi aramusubiza ati, kuri umuyuda nkaba umusamariyakazi uransaba amazi ute? Yesu aramusubiza ati, iyaba waruzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Abakunda Yesu muvuge muti amen. Reka twicishe bugufi dusenge. Uwiteka umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, isaha niyi nanone ndagira ngo nkwinginge ngo njyewe mbure wowe ugaragare, uzuvugira aha hantu, bwira abana bawe twese dutahe dutsinze, kuko Satani arabatsinzwe dutsindishirijwe. Umuntu wese nava aha avuge ko twabanye n'Imana, tubisabye tubyizeye mu izina rya Yesu. Nagira ngo mbabwire iby'umugore, umugore uri kwiriba, umugore umeze nkatwe, udatandukanye natwe rwose. Uyu mugore nagira ngo mbabwire uburyo ahura n'Imana muri iki gitekerezo. Ni uburyo butangaje, kandi iyo duteze amatwi igitekerezo cy'uyu mugore dusanga ahari bishoboka ko cyaba ari igitekerezo cyacu. Twabona uburyo Imana imugirira neza, tukiga kugirirwa neza nayo. Umugore uri kwiriba, iriba igicamunsi. Reka mbabwire, uyu munsi wa none turi kwiriba, haleluya. Iyo duteranye tuje kuramya nk'uko, tugahurira imbere y'Imana, tuba twaje kwiriba. Hari bamwe ariko mu gihe twahuriye kwiriba bavoma bakagwiza, hari abanywa bagashira inyota, hari abandi bataha uko baje, ariko hari bakagenda bagashyira n'abandi. Uyu munsi wa none ndasaba Imana natwe ngo tuvome kandi dushire inyota. Uyu mugoroba ndababwira iby'uyu mugore. Umugore, igitekerezo cy'ingenzi cyane gishimishije, igitekerezo cy'umugore uri kwiriba, ntabwo yarazi yuko akeneye Kristo aza. Ntabwo yarazi icyo akeneye. Yaje yishwe n'inyota, ariko ntabwo yarazi ko yishwe n'inyota y'ubundi bwoko. Yari umugore wumye rwose, ufite ikibazo.
ntiyigeze amenya icyo asonzeye, ntiyigeze amenya ubukene bwe bukomeye, ntiyigeze amenya ko akeneye inshuti magara, Yesu Kristo, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Burya ikibazo twicwa no kutabimenya. Ikibazo ni ukutabimenya. Ubukene bukomeye ni ukutamenya ko ukennye. Ubuhumyi bukomeye ni ukutamenya ko uri impumyi. Kandi kugira ingorane zo kutumva zikomeye ni uko wibwira ko wumva kandi utagenjute utumva. Kuko ugize amahirwe ukabimenya, byaba ibindi. Yaje aje gushaka amazi ku iriba rya Yakobo, ariko ahabona amazi y'ubugingo. Haleluya! Hari kimwe gusa yarazi, ariko uyu mugore yarazi ko atanezerewe, yarazi ko hari ikibura mu bugingo bwe, ariko ntabwo yari agisobanukiwe, ntabwo yari amenye neza ikibazo afite. Inshuti z'Imana, ngo hari igihe rero umuntu burya aba afite ikibazo ariko ntamenye icyo ari cyo. Sinzi, nta na rimwe urabyuka mu gitondo warangiza ukagenda, bavuga ngo marcher avec un visage long, mu maso harehare, ukagenda impanga wayikambye utazi ikibazo ufite. Umuntu akaba ashobora kukubaza ati no, bimeze bite, ikibazo gihari niki, ukaba utagisobanura. Yari afite ikibazo muri we, ariko ntabwo yari asobanukiwe n'icyo kibazo. Nk'uko bijya bitugendekera rimwe na rimwe, bwoko bw'Imana muri aha, yari afite ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye ni ukutamenya ikibazo ufite. Muri urugendo rwa Gikristo rero, ikibazo burya si ukugira ikibazo. Ejo nigeze mbibabwiraho gatoya, burya ikibazo ntabwo ari ikibazo, ahubwo ikibazo ni ukukigira ntumenye ko ufite ikibazo. Ikibazo ntabwo ari ikibazo, burya ikibazo ni ukugira ikibazo ntumenye ko ugifite, kuko iyo utagifite ntushobora no kuzamenya aho umuti wabonerwa. Iyo umuntu arwaye indwara ikomeye ariko iyo ndwara ntabe yarabashije kuyimenya, abasha kugera igihe akicwa nayo kandi yibwira ko ari muzima. Kandi mu nkundire mbabwire, bwoko bw'Imana, aberekeye n'itorero risoreweho n'imperuka, itorero rya Gikristo ririho muri iki gihugu no ku isi, ijambo ry'Imana riravuga ngo Yesu arimo aribwira Laodikiya ngo nzi imirimo yawe, nzi yuko udakonje kandi ntugenzute, ntubire, ngo ubwo urazi ngiye kugenza nte, ngiye kukuruka, ngo kuko uvuga ndatunze, ndi umukire, ntacyo mbuze, ngo ariko utazi ko uri umutindi wo kubabarirwa. Ikibazo rero ni ukugira ikibazo ntukimenye. Uyu mugore yari afite abagabo 5 cyangwa yari yarabigeze. Uyu mugore yari yarageze agira abagabo 5, buri mugabo wese yari yaragiye amusanga kandi akamuvaho kubera impamvu runaka, kandi bose bagerageje kuzana ibisubizo ku kibazo uyu mugore yari afite ariko atazi, ariko ntago byigeze bishoboka. Yena hari umugabo umwe yamusize kubera ibibazo by'amafaranga. Ahari ntibabashije kumvikana uburyo bacunga umutungo, nuko barananiranwa, aravuga ati genda ntacyo umariye. Undi birashoboka yuko hari itandukaniro mu mico yabo, iyo mico yabo yari itandukanye, bavuga ntibavuge rumwe, bakora ntibajye imbizi, bikananirana, baratandukana. Undi birashoboka ko yaba yaramuretse kubera yenda gushaka, umugore agashaka gutegeka cyangwa n'umugabo nawe agashaka gutegeka, ariko ntibishoboke, amafaranga n'ibindi. Izo difference, iryo tandukaniro byose nta kindi byamusigiye uretse loneliness, kumva ari we yumye, nta kintu afite muri we, agasanga nta gisubizo. Ariko se mbabwire bavandi, ndabizi twese turi abanyamakosa, ndabizi twese ntago turabera, ndabizi hari n'abashobora kuba bafite ibibazo mu ngo zanyu ahangaha, ariko umuntu yagera igihe ashaka uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uwa kangahe, uwa gatanu, ubwo buzima bwawe bworoshera. Ngira ngo murumva ikibazo uyu mugore, hari ahantu hari inyota, umugabo yazaga ntahageze, ntabashe kumumara iyo nyota, ntahakore, hagakomeza hakamubabaza, yarangiza ati no, nawe ntacyo umariye, genda. Hakaza undi yumva wari bugeze hahandi ashaka, ariko yaza nawe ntabashe kugeza hahandi, ati ntacyo umariye, genda. Hakaza uwa gatatu, njye mba narabiretse, nkavuga nti ntacyo bimaze. Aba bagabo nta gisubizo babasha gutanga, ariko uneasiness, kubura amahoro muri we, kumva ko atanezerewe, kumva ko adatekanye, hari ikibazo gihari gikomeye. Maze uyu mugore aza ku gicamunsi, aza kuvoma amazi ku iriba rya Yakobo, ikiwereka ko yari afite n'ikibazo, ari na wenyine. Se muzi ko hari umuntu ugira ibibazo? Nigeze kujya kubwiriza ahantu hariya ku Kabusunzu kuri Apase, maze kubwiriza, umwana w'umusore araza, nari nahaye abantu kuvugana nabo, ansanga mu cyumba nari ndimo, araza arambwira ati pastor, nari ntarabona umuntu
ariko bwari ubwa kabiri nari ntarabona umuntu, none ngize amahirwe yo kukubona. Yenda nanjye yaranyibeshyeho kuko sinshobora kuba igisubizo, ndabibabwira mu kanya. Maze icyakora uwo mwana turacyari kumwe, kuko yarambwiye, we yambwiye ko yanze abantu cyane, yagerageje abitegereza akababura ntababone. Arambwira ati none wanyemerera ukambera, yambwiye ati ukambera papa. Uyu munsi wa none anyita daddy, ariko ni umusore tujya kungana mu by'ukuri. Icyakora ni mu gihagararo kuko aracyari umwana, jenoside yabaye angana atya. Uri mugabo yansanze muri Philippines, ngo yari yaragerageje kureba abantu arababura, maze araza, yitwaga Kadona, sinzi niba Kadona, ansanga muri Philippines. Abaza umuyobozi wacu w'umunyafurika wari mu biro, yari yasomye igitabo nanditse cyitwa Rwanda Beyond the Wildest Imagination. Maze amaze gusoma icyo gitabo biramuzana, yari afite fiyanse ahandi mu wundi mujyi kure, ariko afata imodokari biramuzana. Araza ati ndashaka umuntu witwa gutya, bambwiye wiga ahangaha. Araza ansanga mu cyumba, arangije agikingura urugi, araza ati ambonye mu maso, tekereza, aho kugira ngo ansuhuze anezerewe, arambwira ati nje kureba ko unyuranye n'abandi. Umuntu ntumuzi, ntiwigeze umubona, uzi ko bishobora kugutera kurakara, noneho ugahita umera nk'abandi bose. Ati nje kureba ko unyuranye n'abandi. Se uravuga iki? Urashaka kuvuga iki? Ni umuzungu ntazi witwaga Kadona. Arangije arambwira ati nasomye igitabo cyawe, numva ushobora kuba uri umuntu w'Imana. Ariko abantu b'Imana bose nabo nkahura nabo bakambwiriza mu rusengero, iyo twasohokaga tukajya hari, narabitegerezaga, nabareba ya shusho nabonye ku ruhimbi, nkasanga ntabwo ariko bari. Ati rahira, ati wowe unyuranye n'abandi. Uyu mugabo noneho ni intumwa. Shute z'Imana, burya abantu bose ni bamwe. Uyu mugore ikikwereka ko yari wenyine, yari yarageze igihe abona ko bose ari bamwe, kandi abashyira ku ruhande. Yaje kwiriba saa 6 z'amanywa. Niba mwarigeze mugira amahirwe yo kuba mu giturage, aruvoma saa 6 z'amanywa. Burya abantu bavoma mu gitondo kare, abandi bakavoma gihe ki nimugoroba, ariko saa 6 z'amanywa ngira ngo yashakaga ko atagira uwasanga kwiriba. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko ageze kwiryo riba, mu gihe yumvaga nta wari buhasange, yahasanze igisubizo cy'ibibazo bye byose, ahasanga igisubizo cy'ubuzima, kandi nicyo gisubizo nge namwe dukeneye. Haleluya! Ahabona amazi, isoko y'amazi y'ubugingo, soko y'amazi y'ubugingo. Kandi koko igisubizo Yesu atanga kiba ari igisubizo nyacyo. Iyo ugize amahirwe ukamusanga, nubwo abandi bose baba barakuvuyeho, iyo ugize amahirwe ukamubona mu mibereho yawe, icyampa ukamubona uyu munsi, cyampa ukagira amahirwe yo guhura nawe. Iyo ugize amahirwe yo guhura na Yesu, igisubizo atanga kiba ari igisubizo. Iyo aguhaye amazi, ayo mazi abasha kukumara inyota, akemura ibibazo kandi bikaba bikemutse. Haleluya! Shuti z'Imana, nimugerageze murebe uburyo Yesu yamuzanye, amuzana mu mwanya ushimishije, maze umugore aranezerwa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umusamariyakazi aza kuvoma. Yesu aramubwira ati mputuzi twoko? Umusamariyakazi aramusubiza ati kuri umuyuda nkaba umusamariyakazi unsaba amazi ute? Yamusabye, Yesu icyo yahereyeho, yamusabye kugira ngo amubone nk'uko ari. Kuko reka mbabwire, burya iyo dufite ingorane mu buzima bwacu, iyo twahuye n'ibibazo binyuranye, hari igihe na Yesu tutamubona uko ari. Hari igihe tumubonera mu ndorerwamo twambaye. Reka mbabwire, burya ibyo tureba kenshi ntabwo ari byo biba bihari, biterwa n'indorerwamo twamaze gushyiramo. Kizemo indorerwamo za rose, ibintu byose nagira ngo byabaye rose. Kizemo izitukura, ibintu byose nagira ngo biratukura. Uyu mugore yari afite ikibazo cya mbere gikomeye, maze Yesu aramubwira ati mputuzi. Ikinshimisha cya mbere ahangaha nuko Yesu amubonye. Nubwo umugore mubi, nawe se umugore w'abagabo 5 ntago byoroshye, ariko Yesu aramurebye, ntavuze ngo oya wa mugore uranduye, ahubwo aramwiyegereje aramubwira ati wa mugore we mputuzi two kunywa. Haleluya! Hari inkuru ishimishije mfitiye umuntu wese uraho. Ijambo ry'Imana ngo bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ariko igishimishije hari umwanya mu nzu y'Imana kuri buri wese. Hari ijambo kwa Yesu, hari igisubizo. Iyo umusanze uko waba uri kose arakwakira. Abantu bashobora kukwegezaho bakaguha akato, bashobora kutakubona, bashobora kubona kuri mubi, kandi nawe ukaba ubyiyiziho uri mubi koko, ariko ijambo ry'Imana ni rizima. Yesu burya bagufitiye umwanya kandi ashaka kumukorera. Uko waba uri kose, sinzi umwanya wigeze ubiha n'igihe wamaze ubitekerezaho, ariko burya ntushobora kuba mubi
buryo Yesu atakwakira ngo akwiyegereze. Haleluya. Abagushaka rero nubwo abantu batagucira karurutega, nubwo ariko Yesu wakugirira imbabazi, aragukunda kuko ari we yapfiriye n'ubundi ngo yaje gushaka icyazimiye. Haleluya. Yesu amusabye kumukorera nk'utuzi two kunywa, ariko ikibazo gihari gikomeye, nubwo Yesu abimusabye amuzi, uyu mugore muri bya bindi yanyuzemo, muri za ngorane yahuye nazo zose, aho kugira ngo abone Yesu nk'udasanzwe, ahubwo ya marinete arebesha amubona nanone nk'umuyuda, amubona nk'usanzwe inshuti z'Imana, amubona nk'umuyuda. Undi muntu nanone aravuga ati ni nkaho yakamurebye, burya ngo abantu bagize ingorane bakaba viole cyangwa bakangizwa, yabonye umugabo wese sexual harassment, yamurebye amubona nk'undi mugabo. Uyu mugore abonye Yesu yararebye aravuga turi nka babandi batanu, uri nka babandi twahuye, amwigizayo. Ntiyamenya ko ari umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Hari igihe rero tujya tugira ingorane nk'izo mu buzima, mu materaniro nk'aya, mu bihe nk'ibi. Jye nemera yuko isaha nk'iyi hari ubugingo bugomba gukizwa, ariko hari yenda n'abashobora kubwumva bakaba akaga gakomeye. Nemera ko isaha nk'iyi burya tuba turi mu bihe bidasanzwe, ariko hari igihe ariko mu materaniro nk'aya waba uhicaye umugoroba nk'uyu ukabona ibintu ari ibisanzwe, ukumva umubwiriza ari nka wa wundi wumvise, ukumva isomo ari nka rya rindi wasomewe. Ariko hari igihe ibintu biba byahindutse, hari igihe utumirwa mu mavuna nk'aya ukumva utumirwa mu gihe cyashize, hari n'igihe uyategura ukumva ari ibisanzwe wigeze ukora, ariko burya hari igihe biba bidasanzwe. Imana igufitiye ubutumwa. Ntabwo nzi ikibazo waba ufite muri uyu mugoroba, hari igihe biba bidasanzwe, Imana ikaba igufitiye gahunda idasanzwe. Hari igihe uba ugomba guhura na Yesu. Haleluya. Ibya mbere bikibagirana ugatangira amateka mashya. Haleluya. Ntabwo ibintu bihora ari bya bindi, ntabwo gahunda zihora ari za zindi. Yenda uyu mwanya wa none, yenda hari ubutumwa ngufitiye, yenda hari ubwo Imana yabifite icyo yakuntumyeho, yenda hari ijambo ngomba kukubwira ukaryumva warisuzugura ukaba uri mu kaga. Bwoko bw'Imana twahagombye kureba igihe cyose nk'igihe cy'umwihariko, igihe cyinshi bitewe n'ingorane twanyuzemo, bitewe n'ibyaha dufite byo mu buzima bwashize, bitewe no gusuzugurwa, bitewe no kwangwa, bitewe n'abo twabonye. Hari igihe tuza no materaniro nk'aya tukabona porogaramu ari nka ya yindi, tukabona umubwiriza ari nka wa wundi, tukumva ijambo ari nka rya rindi. Ariko reka mbabwire, Yesu yabibonye igihe nk'icyo abagufitiye ubutumwa. Niyo mpamvu igisubizo kuri uyu mugore cyari igisubizo kidasanzwe. Nimurebe namwe isomo amagambo Yesu amubwiye. Yesu aramusubiza ati yaba waruzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi. Haleluya. Ngo yaba waruzi impano y'Imana. Ugize amahirwe ukamenya impano y'Imana, uramutse ugize amahirwe ukamenya uburyo abamarayika b'ijuru bakoze bakura mu byo kugira ngo uboneke ahangaha muri uyu mugoroba. You should not take it for granted. Ntabwo ari uburyo busanzwe, ntabwo ari uko byikoze ukaza, ntabwo ari coincidence, ahubwo Yesu aba yabiteguye, aba afite icyo yaguteganirije. Yaba waruzi impano y'Imana. Burya ikibazo ni uko utabimenya, ni uko utabimenya. Yesu ati nawe umusabye amazi, nawe akaguha amazi y'iki? Iyo ubimenya. Arimo arabwira uriya mugore ati ntabwo ubizi, ntabwo nkurenganya. Ikibazo ufite wa mugore we ni uko utabizi. Iyo ugira amahirwe yo kubimenya, none se uramutse ubimenye byagenda bite bavandi? Ugize amahirwe yo kubimenya. Ati iyo ugira amahirwe ukabimenya gusa byaba ibindi. Umutima wawe iyo umbonye, Yesu arimo aramubwira, ubona nde? Mbese urambona nk'Imana umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, cyangwa urambona nk'umuyuda wundi? Urambona nk'uguteje ibibazo? Urambona nk'uteye ubwoba? Urambona nk'uri bukwirengagize? Urambona nk'uyiteguye kuguhemukira? Cyangwa bitewe n'uko twahemukiwe kenshi, hari n'igihe Yesu tumubona dutyo, bitewe n'uko twumvise byinshi, hari n'igihe ibyo twumvise dukomeza tukabifata kwa kundi. Ariko Yesu arimo aravuga ati reka da, ntabwo nzi, kuko uramutse ugize amahirwe yo kumenya ibintu byahinduka. Ntabwo wamfata gutyo amahirwe. Jambo ry'Imana, Yesu yigeze kugendera muri Yerusalemu ari ku cyana cy'indogobe, barimo bazunguza amashami y'imikindo mu nzira indogobe inyuraho, barambika ibitenge bya amahirwe uje mu izina ry'Umwami. Yesu arababwira ati Yerusalemu, Yerusalemu, wishe abahanuzi utera amabuye bagutumweho, uyu munsi umenye icyaguhesha amahoro. Burya ikibazo ni ukutabimenya. Bwoko bw'Imana, dufite ibyumweru 2 tuzamara ahangaha. Uyu munsi
tumenye icyaduhesha amahoro. Shuti, ntabwo rero ukwiye kwirenganya, kuko nuko ugize amahirwe yo kubimenya, ubuzima bwahinduka rwose. Ntabwo wabyibeshyaho. Ugize amahirwe ukamenya impano y'Imana, izina ry'Imana rihimbaza, ukamenya n'ukubwira uwo ari we, wamusanga. Iyo ubimenya, yaba twari tuzi Yesu uwo ari we, cyangwa Imana ikaturambura amaso y'umwuka, maze tukitegereza tukamureba. Uwo baba batubwira gusanga, uwo tubwira ati nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, uwo tubwira ati nimuze munsanga. Yaba twari tugize amahirwe tukarambura amaso tukabona Yesu, mbese byagenda dute? Twagenda tukajya mu nzira, twaririmba ntitwaceceka, twatera hejuru, gusa Yesu wo nguwo agakabakaba imitima. Burya ikibazo nuko tutamumenye. Hari illustration nkunda cyane, bamwe muri mwe mwarayinyumvanye, abandi ni ariko ndayikunda cyane. Hari uriya musore wagize ubutwari, wari muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviet, igihe bahakanaga yuko ngo Imana itabaho, bakigisha abantu ibihumbi n'ibihumbi. Umugabo witwa Karl Marx yari yarigishije abantu, ababwira yuko religion ari the opium of the people, ari uburozi bw'abantu. Aravuga ati izo mana z'aba westerners, abanyaburayi n'abanyamerika nimuzireke. Uyu munsi wa none turagira ngo dukoresherezo kandi dukore. Nuko ashyiraho soft cause na cold cause, ngo bakorere hamwe bunguke, bagabane, he kugira ukira n'ukena bose bamere kimwe. Imana arayireka, ariko ntibishoboka. Burya nta rukundo. White yaravuze ngo aho Imana itari, nta rukundo rugenje rute ruhaba. Maze igihe kiza kugera kugira ngo bakunde bakuremwe abantu iby'Imana, maze bahamagara abantu bashaka kubindoctrine, bakabateraniriza muri stade, ahantu ikibaya nk'iki cyo hepfo, bantu ibihumbi 100 bagaterana. Maze umugabo umwe w'igihangange araza abasobanurira ko Imana itariho, ko Imana yifungiraniye mu kabuhati gapfa, ko Imana itagihari, ko ibyo bababwira ari uduhenda abana. Maze mu gihe yari arimo abigisha Imana nta Mana ihari, maze arangije nyuma y'igihe kirekire, reka mbabwire, burya hari abantu bavuga ibintu nubwo byaba ari ibinyoma ukaba wabyemera, bitewe n'uko babizi, bazi uburyo babivuga. Maze arabivuga, abari aho bose bamera batyo, baba hypnotize, baravuga bati none nyuma y'uriya ninde wavuga? Arangije atanga ijambo ati niba hari ushaka kuvuga ko Imana iriho kandi na Yesu akaba hari, naze hano muhe ijambo. Abatunga mikoro, abatunze microphone, abagabo bararebana, abapasitoro bakareba abapadiri, batiyenda padiri muri filozofiya yawe afite icyaza, padiri nawe akareba pasitoro, akareba bishop akareba, nuko bararebana bose baritegerezanya ngo barebe, abamakora bakareba abamakaruvati, bose birabayobera bati nyuma ya kiriya gihangange ninde wabona icyo avuga? Baburi icyo bavuga, bacika intege. Maze haboneka kana ho k'intwari karavuga kati no ntabwo ibi nabyihanganira, Imana yacu ntiyasuzugurwa. Karahaguruka karagenda, ariko bakitegereje baravuga bati no kara kana nagasazi, ntabwo gashobora kuvuga nyuma y'uriya mugabo, ntabwo ariko buriya yenda hari ibindi. Ariko karatambuka gafata microphone, karayigrabbing, kagiye kuvuga, kibuka ikintu gikomeye kari kazanye impamba mu gafuka kako, maze karafungura, kibuka ko kazanyemo umuneke mwiza uryoshye hari nka kamara amasenge. Karawufata maze karawutonora, kamaze kuwutonora abantu bati ni mumufata uriya mwana yasaze, bashaka kumufata ngo bamwambure mikoro. Hafi we muretse abanzarye bati yenda rimara tiririkanye imbaraga, afata wa muneke arabanza arawunyunguta, arawurya. Arangije abandi nabo bari bashonje, ubwo apeti itangira kuza, bibaza baturiya mwana we rwose arashaka imbaraga, ariko si imbaraga yashakaga. Arangije none hagiye gukabya, afata wa muneke awutunga igihangaye, arawumwereka, arawumutunga. Amaze kuwumutunga, umugabo atangira gukora ku mutwe, avuga ati wasanga uyu mwana yasaze, nkaho yabwiye abantu ati mumwambure mikoro, ntacyo aje gukora. Maze arangije bashatse kumwambura mikoro ati ave, arongera arawushana, arawunyunguta. Arangije abwira abana, abwira wa mugabo, arangije aramubwira ati fata mikoro n'ijwi rikomeye, kandi Mwuka w'Imana yari kumwe nawe, ati niko mbwira, wumvise uko uyu muneke uryoshye? Igihangange kikora mu mutwe kiti wasaze, nabyumva ntese kandi ntawuriyeho wenyine. Maze umwana aramubwira ati nguko ijambo ry'Imana rivuga, biravuga ngo nimusogongere mumenye ko Uwiteka agira neza. Haleluya.
menye ko Uwiteka agira neza. Ntabwo ushobora kumenya uburyo agira neza keretse ugize amahirwe yo gusogongera. Yesu arimo arabwira uriya mugore ati ntabwo ubizi, ntabwo wabimenya, sinakurenganya. Iyo uza kumenya impano y'Imana, ukamenya impano y'Imana, ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'iki. Cyangwa Imana uyu mugoroba wa none tukamenya, inshuti yanjye, icyo tutazi, tukamenya ko Yesu hari igihe ajya guhamagara mu bihe bidasanzwe, ubugingo bwawe bugeze ahakomeye, ashaka kumenya ukuri ko mu ijambo ry'Imana, ashaka gusobanukirwa n'ibyo utasobanukiwe. Ijambo ry'Imana ngo mwatataniraga iburyo n'ibumoso, ngo ariko inyuma yawe uzumva ijwi ribabwira ngo dore inzira bariyo ugenzute, bariyo unyuramo. Bwoko bw'Imana muri aha dukeneye kumenya Yesu tukamureba uko ari. Hari benshi batigeraga bamenya Imana, cyangwa Imana mu byo tunyuramo byose, cyangwa Imana mu bibazo byose, tukajya tumenya Yesu tukamureba. Burya nicyo umugaragu wa Elisha, nicyo kibazo yari afite, ntabwo yigeze amenya Yesu ngo amurebe amusobanukirwe. Elisa muzi Elisha cyangwa Elisa muzi uko byagenze igihe umwami wa Aramu yari yabagose, ingabo zagose umurwa, maze yitegereje umugaragu yarasohotse arebera mu idirishya, arebye abona ingabo zabagose, agaruka atakirwa ati yewe Elisa we, turapfuye turashize, turapfuye turashize. Ati se nibiki? Abantu b'Imana baratuza, haleluya. Se nibiki byabaye? Unaterekere, ntabwo uzi icyo ndi kuvuga, turapfuye. Se ko ndeba bitagufasheho, twapfuye, dore ingabo zamaze kutugota n'ibihumbi, kandi zije ari nge nawe zishaka, twebwe babiri, ingabo n'ibihumbi. Unatereka, tuza. Wagize ngo ndakina, ingabo ngizi yazaje nyinshi cyane. Ariko Elisa ati tuza. Abonye yuko atabyumva, si uko yari atarabizi, ahubwo yari abizi ko ikibazo atari ikibazo iyo uri kumwe na Yesu, haleluya. Yari azi ko iyo ufite Yesu ibibazo birorera kuba ibibazo. Maze arangije aragenda nawe arareba, amaze no kureba nabwo ntiyahungabana, akomeza kugwa neza, haleluya. Akomeza gutuza. Wa mugabo akomeje kubura amahoro, Eliya aramubwira ati yaba waruza bari kumwe natwe ko bangana. Iyo ubimenya, haleluya. Ntabwo Eliya yabirebeshaga amaso y'umubiri, ariko amaso y'umwuka yarabibonaga. Ati umenya abari kumwe natwe ko bangana. Ngira ngo hari uwo mugabo yararakaye, aravuga ati ariko se noneho biranyobeye, ntabwo narinzi yuko nawe nk'umuntu w'Imana iyo bigeze mu kaga rero burya n'abagaragu basuzugura bashebuje. Sinarinzi ko nawe nk'umuntu w'Imana wata umutwe bigezaho uravuga ngo bari kumwe natwe. Se niyo utamenya kubara, nubwo imibare yakunanira, urabona tutari babiri. Niyo utamenya imibare, utarize imibare myinshi, urabona tutari babiri. Reba ziriya ngabo uko zingana. Maze Eliya abonye ko bikomeye, atagejeje aho ashaka, asenga Imana ati Mana ndakwinginze mufungura amaso, haleluya. Maze Imana imufungura amaso, abona amashari, abona ahari yabonye izo ngabo za kera zari traditional, zari zifite yendi imiri, ariko agiye kubona abona none zifite intwaro za kirimbuzi zikomeye, abona izibagose, abona izibarinze. Maze kwizera kuriyongera, haleluya. Bwoko bw'Imana, iyo tubimenya, yaba twagiraga amahirwe tukabona Yesu muri situation zose, yaba twabisobanukirwa. Yesu arangije aramurarika, ntiyarekera aho ngaho. Amaze kumurarikira kumenya uwo ari we, amubwira noneho, amurarikira kureka ibidafite umumaro mu bugingo bwe. Amurarikira kureka ibidafite umumaro mu bugingo bwe. Umurongo wa 11 hari ikintu uvuga gikomeye, ngo Yesu amusubiza ati yaba waruzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe uba umusabye nawe akaguha amazi y'iki? Y'ubugingo. Ariko umugore ari ikintu yahise amubwira, arangije aramubwira ati ese uruta sogokuruza Yakobo waducukuriye iri riba? Uyu mugore iyo uramutse usomye, yenda uramutse utazi icyo Abayuda bapfanaga n'Abasamariya, ntago wasobanukirwa n'ikibazo kira. Uriya mugore hari ikintu arimo amubwira ati no murimo muri rata muri bandese. Kuko Abayuda bari bafite ibyo bapfa n'Abasamariya. Abasamariya bari abantu, muyibuka igihe umwami Dawidi amaze gupfa yashyizeho umwana we Salomo amaze gupfa basiga umwana we Robowamu ategekesha igitugu. Undi mugabo witwaga Jerobowamu nawe ashyiraho ingabo ze, maze imiryango 10 yose iragumuka iva kuri Isirayeli. Ya miryango
ya miryango 10 yose imaze kugumuka ivuye kuri Isirayeli, Robowamu asigarana imiryango 2 gusa. Babandi bagiye mu majyaruguru ya miryango 10 mu mwaka wa 722 ingabo z'Abasiriya ziraza zibagabaho igitero, zirabatatanya, zimaze kubatatanya zirabajyana kure mu mahanga. Ariko hasigara bake bacitse ku icumu. Abo bake basigaye mu gihugu cyo Abasiriya bazana abandi baturage b'abanyamahanga, bababanisha nabo, barabana, barashakana, babyarana abana, batakira Abisirayeli. Abo nibo bahindutse Abasamariya. Hari ikibazo hariya. Ahari naho umwana akandagiye. Bamaze guhinduka Abasamariya, ntago bizeraga Imana yo mu ijuru kuko bari barivanze. Ariko ikibazo baje kugira gikomeye, intare zaratangiye zirabarya. Intare, umuntu yasohoka intare ikamuca umutwe, undi yasohoka ikamuca ukuguru, undi iramufashe ikamurya ikamushyiraho. Maze igihe kiragera, ubwami bw'Isiriya baza kumenya yuko intare zamaze abantu bajyanye i Samariya. Bamaze kumenya ko zabamaze, maze umwami, umuhanuzi umwe wari wagiye Isiriya arangije abwira umwami atumva rero nuko badasenga Imana y'Isirayeli, babwire basenga Imana umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Intare zirabareka. Maze batangira gusenga ya Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Intare zirabareka, ariko bayisenga bavanze n'ibindi bigirwamana. Abo rero bitwaga Abasamariya. Gusa umuryango wa Yuda n'umuryango wa Benjamin bageze igihe aho i Samariya hari umusozi witwa Garizimu, bawusimbuza Yerusalemu, bawusimbuza Siyoni. Abo muri Yerusalemu bakemera Siyoni, abo mu majyaruguru bakemera Garizimu. Bamwe bakavuga ngo twebwe Imana ni iyacu, abandi bakavuga ngo ni iyacu. Ndetse kugeza n'igihe Nehemiya bashatse kubaka inkike z'i Yerusalemu, ab'i Samariya bashaka kubafasha, baranga ngo mwebwe ntago Imana yacu muyizi, mwivanze n'abanyamahanga. Bari bafite urwango. Uyu mugore rero igihe arimo amubwira ngo uruta sogokuruza Yakobo, arimo aramubwira ati mwebwe mwirata iki? Twebwe dufite umuco wacu, dufite ubwoko bwacu, dufite igihugu cyacu, dufite umusozi wacu, we mwese muturusha iki? Reka mbabwire nshuti z'Imana arimo aramubwira ati mfite byinshi byo kwiratana, ariko reka mbabwire hari igihe tubura ibyiringirwa, hari igihe tubura imigisha y'Imana kubera kugira ibindi twishingikirizaho. Muzi ko hari igihe umuntu aza mu itorero ry'Imana we avuga ati twebwe nabo, akaza yishingikirije ku moko, akaza yishingikirije ku idini. Bamwe muri twe ni amadini, ngo njye mfite idini ryanjye, dufite idini ryacu, dufite aho dusengera mu rushasi cy'itorero ryacu, dufite inyigisho zacu, hari kumoro, dufite ubwoko bwacu. Bariya sebo ni bande. Hari umugabo umwe witwa Pepimu yanditse igitabo kimwe cyitwa ngo Shall We Keep Silence? Issues Dividing Our Church. Ngo mbese tubashe gukomeza guceceka n'ibintu bica itorero mu ibice. Muzi ikintu yavuze? Kimwe mu bice byari bigize icyo gitabo, hari igice kivuga ngo Our Amazing Grace and Our Amazing Race. Ngo agakiza ngo ariko n'ubwoko butangaje twahawe. Hari abantu bazi ko ari ubwoko bw'igitangaza, hari abazi ko ari idini ry'igitangaza, hari abaturage b'igitangaza, hari ibyo umuntu yishingikirizaho bikamubuza imigisha y'Imana. Aho urahawe cyo waba wishingikirijeho n'iki? Ese n'ubwoko bwawe? Ese ni idini ryawe? Se ni inyigisho wamenye? Se naho uvuka? Se n'ubutunzi mufite? Se ni amashuri wize? Ariko Yesu ashaka ko tubishyira ku birenge bye. Haleluya! Nkuko uyu mugore yari ameze. Hari benshi babura imigisha y'Imana, akaza afite ibyo yishingikirijeho, ukigisha ijambo ry'Imana, ariko akabaze n'ubundi ngo njyewe ndiki, njye mfite amafaranga, njye mfite amashuri narize, ibintu byose imigisha ikagitambuka ku gutwi mucaho bitewe nuko afite ibindi yishingikirijeho yamaze kubakiraho. Ariko nshuti z'Imana, Yesu arimo aramubwira ikintu gikomeye. Arimo aramubwira ati wa mugore we, hari ibyo wibeshyaho, ibyo ntago bibasha kukumara inyota. None se nturi ubwoko runaka? None se koko nimufite Garizimu? None se koko Yakobo ntago ari umuryango wanyu? Ariko ntacyo bikumariye. Ibyo byose ntibibasha kukumara inyota. Burya hari bitabasha kumara inyota. Ubwoko buzageraho buguhitane, dini rizageraho riguhinduke, kandi ntabwo rizaguhesha ubugingo. Ubutunzi hari igihe kijya umuntu agashaka ko bugira icyo mu, hari igihe amashuri atagira icyo amarira nyirayo, hari igihe icyo kikumarira ni Yesu. Haleluya! Uwo niwe wenyine utazakuvaho, inshuti zizakuvaho, abavandimwe bazagusiga, idini rizakuhemukira, kandi
ndetse n'ubwoko ntacyo buzakumarira, ariko igifite icyo kiba wahisemo Yesu ujya muri gereza mukajyanayo. Haleluya! Iyo uri mu kaga muba muri kumwe, iyo uri mu burwayi ni wowe nyine musigarana. Burya reka mbabwire, ushobora kurwara uzabigerageza, ariko Imana igufashe ntuzarware. Ariko ugize ingorane ukarwara, niba wibwira ko ubutunzi hari icyo bumaze, iyo igihe kigeze barakurangira bakubwira bati amata ari muri firigo, ibi n'ibi birahari, ariko wanayanywa ntuyashobore. Inshuti wari wiringiye ugategereza ziraza zikagusura, iyo warwaye zitekereza ko uzakira, kuko zose ziba zizirikana yuko uzakira ukongera ukagira icyo uzima. Ariko zimaze kumenya iyo batangaje ngo arwaye terminal disease, icyakora rimwe na rimwe bashobora kuza kugusura kubera abavandimwe, ariko iyo hashize icyumweru uri muri Faisal baba bakiza. Iyo bibaye bibiri batangira kugabanuka, ritimi ikagabanuka. Iyo bibaye ukwezi ujya kureba ugasanga hasigaye ab'umuryango wawe n'uw'umugore gusa niba umufite. Iyo bibaye abiri n'ab'umuryango w'umugore nabo batangira kugabanuka, cyangwa umugabo. Iyo bibaye atatu n'uwawe nawe ugenza ute? Urarorera. Ahasigaye wagira amahirwe ugasigarana na wa wundi mwashakanye, ubundi bose bakaba bategereje umunsi bazaba batangaza kuri radio ngo baramenyesha inshuti n'iki, bose mugahurira noneho hehe irosororo. Inshuti zizakuvaho, icyubahiro ntacyo kizakumarira. Twabonye benshi bazamutse bageze hariya barongera barahirima. Inshuti z'Imana bakanagirwa na za mayibobo, benshi bakanagirirwa mu tunivo. Hari benshi bakomeye, hari abize amashuri ntiyagira icyo bamarira, ariko Yesu arimo aravuga ati burya ntacyo ukwiye kwishingikirizaho, n'igihe nyine n'igihe wakuviriye amaraso ku musaraba w'i Karuvari, n'igihe ugukunda. Burya inshuti nizikuvaho nzaba ndi kumwe nawe. Haleluya! Jambo ry'Imana ngo mbese umugore yibagirwa umwana yabyaye, ngo icyakora byo bigenje bite? Birashoboka. Ngo ariko jyewe sinzigera ngenza nte, sinzigera nkwibagirwa. Niyo nshuti magara. Mbese wigeze ubona iyo nshuti? Mbese wigeze uyimenya? Yaba wari uyizi? Bwoko bw'Imana muri aha hari umwe gusa utazigera ukuvaho, uwo ni Yesu Kristo, umuremyi w'ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Yesu araturarikira kumubona uko ari, tugasobanukirwa ko ari inshuti magara yonyine dufite. Araturarikira kureka ibidafite agaciro bitabasha kuduha ubugingo, bya bindi twishingikirizaho mu kanya tukabibura. Ariko hari n'ikindi aturarikira, araturarikira kumwemerera akaza hahandi twakomeretse. Buryo umuntu wese afite ikibazo cye kandi ntabwo gihuye n'icyundi. Yesu hari ikibazo yabajije uyu mugore, murongo wa 16 kugeza wa 19. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe. Ikiganiro gikomeje, genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Umugore aramusubiza ati, yamushubije ngo iki? Nta mugabo ngenjene. Yesu aramusubiza ati uvuze iki? Umugore aramubwira ati databuja menye yuko uri iki, genda uhamagara umugabo wawe. Biratangaje ko Yesu yabimubwiye. Reka mbabwire, ikiganiro cyose burya gitangira Yesu yashakaga kumuzana ahangaha. Reka mbabwire, ariko ingorane zihari, uyu mugore ntiyashakaga kuhajya, ntiyashakaga ko bamenya bya bibazo bye. Nta n'umwe wifuza ko twavuga ibye by'amakosa. Imana idufashe cyane, Imana yacu ishimwe cyane. Burya twese dufite amateka yahashize, ariko ndashimira Imana ko iyo batwitegereje batamenya amateka yacu. Reka da hala nimushaka muvuge muti amen. Ikintu Imana yakoze ikadufasha nuko tutamenya amateka y'abagenzi bacu. Bamwe muri mwebwe ubu mwara basambanye mu minsi yashize, abandi mwara bajura, ntabwo nzi niba mbareba, abandi mwara abicanyi birashoboka, abandi murangana. Ibyo mubamo nibikise. Rero guhamagaye mu materaniro nk'aya, iyo hari gahunda nk'iyi abashaka kukugeza aho ngaho, shimira Imana ko abantu batazi ibyacu, ariko Yesu wababizi. Niyo mpamvu azanye uriya mugore kuri topic, kuri sije atashaka kuganiraho. Aramubwira ati genda uhamagara umugabo. Umugore ntabwo yifuza ko icyo kimenyekana. Amateka nk'ayo yanduye ntabwo ashaka kukagaruka. Niyo mpamvu yamubwiye ngo nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri, kuko wari ufite 5 n'uwo muri kumwe umusuwa suwawe. Amubwiza ukuri. Umugore ashaka kubyesha pa, aramubwira ashaka guhindura ikiganiro ati namenye yuko uri iki, uri umuhanuzi. Uragerageza guhunga ariko ntibishoka. Hari ubuhanuzi buvuga ibyawe,
hari ijambo ry'Imana ribikozaho urutoki. Hari ibyawe birasobanutse ngo naho ibyaha byanyu byatukura tukutuku, Yesu arabizi, arabisobanukiwe. Ushobora kwihana ikindi ntiwihane cya kindi, ariko icyo ngicyo nyine ufite ikibazo. Aho hari ikibazo mu mibereho yawe, kandi umuntu wese, yewe no mu bavuga ko bakorera Imana, hari utwo basigarana runaka, Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Wowe icyo waba usigaranye n'iki? Yesu arifuza kugikozaho urutoki. Muri uyu mugoroba no mu bihe bizakurikiraho, arifuza kubivumbura byose. Arifuza ko abizana ku birenge bye, nta na kimwe ukwiye gusigaza, nta gikwiye kugutera isoni. Bizana ku birenge bya Yesu, kandi Yesu ibyo abikora aturangira inzira nyayo. Yesu Kristo abikora aturangira inzira nkayo. Maze umugore aza, Yesu aza kumubwira ku murongo wa 21 na 23, aramubwira ati mugore nyizera, igihe kizaza ubwo bazaba batagisengera data kuri uyu musozi cyangwa i Yerusalemu, ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka no mu kuri, kuko data ashaka ko bene abo aribo bamuse. Ati Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye kuyisenga mu mwuka no mu ki. Haleluya. Burya igisubizo ni ugusenga. Imana ikura Abisirayeli mu Egiputa, yarabwiye ngo nibagende bajye mu butayu bajye kuramya Imana. Mose aragenda ajya imbere ya Farawo, abwira Farawo ati reka urubwo, Uwiteka aravuze ngo reka urubwo bujye kuramya Imana. Haleluya. Igisubizo ni ukuramya, kandi kuramya nyako Imana irimo irabwo. Yesu arimo arabwira uyu mugore ati wa mugore we, ikibazo buryo ufite ni iki? Ukwiye gusenga Imana, ukayisenga mu mwuka muki no mu kuri. Imana ikiduhamagarira, iyo duhamagara ikadukura mu mwijima w'icuraburindi ikadugeza mu mucyo wayo witangaza. Ibishaka ko turamya Imana mu mwuka no mu kuri, ibishaka ko tuyiramya tukayiha icyubahiro kiyikwiye. Ariko reka mbabwire bwoko bw'Imana muteraniye aha, hari benshi tubeshya Imana, hari benshi turiganya Imana. Burya ndagira ngo mbabwire yuko gusenga nyagusenga ni ugusenga Imana mu mwuka no mu ki no mu kuri. Yesu amuzanye hariya aho ashaka, amubwira ati icyo ukeneye ni iki? Ni uko ukeneye gusenga Imana, ukeneye kuyisenga mu mwuka no mu kuri. Ntabwo ari ikibazo cy'imihango ya bene wanyu, si ikibazo cy'imigenzo, si ikibazo cyo kwitwa umudivantiste, si ikibazo cyo kwitwa umupantekotiste, si ikibazo cyo kwitwa umukatolike. Ntabwo ari, ahubwo ukeneye gusenga Imana ukayisenga mu mwuka no mu ki no mu kuri. Mu mwuka yenda uba wibeshya, kuko hari ikibazo gisigaye, haba hasigaye ukuri. Iyo usenga mu kuri gusa uba wibeshya. Ndagira ngo mbabwire inshuti z'Imana, muri benshi bavuga yuko basenga Imana, kandi ikibazo gihari gikomeye itorero rifite uyu munsi ntabwo ari amafaranga. Birashoboka ko twayateranya tukayabona, birashoboka ko twakubaka insengero, birashoboka ko twabwiriza ubutumwa tugakora amavuna, ariko ikibazo gihari benshi bavuga ko basenga Imana mu kuri ariko ntibayisenge mu mwuka. Abavuga ko bategereje Yesu Kristo. Ena White yavuze amagambo akomeye mu bihamya by'itorero, umuzingo wa 2 igitabo cy'Igifaransa. Aravuga ngo ikintera ubwoba kikampindisha umushitsi nuko bavuga ko bakunda Yesu, isi igenda bihanisha kurenza uko bayihanisha, bikonforma kwisi kurenza uko bikonformaho. Bwoko bw'Imana muri ijambo ry'Imana ni rizima, rivuga ku byerekeranye n'abavuga ko basenga mu kuri. Abadventiste umunsi wa 7 niko ukuri bamaze kugufata, bagufite mu biganza byabo, ndetse bakabwira abandi bakabibakubitisha. Ariko ibyo ntago bihagije. Mwumva uko Pawulo yandikiye Abaroma, arababwira ati ubwo witwa umuyuda ukigisha amategeko, ukirata Imana, ukamenya ibyo ishaka, ukarobanura iby'ingenzi kuko wigishijwe iby'amategeko, ukizigira yuko uri umurandasi w'impumyi n'umucyo w'abari mu mwijima, kuko mu mategeko ufite icyitegererezo cy'ukuri n'ubwenge kibonerwa muri yo. Mbese wigisha abandi ntiwiyigisha? Kuhana kwiba nawe ukiba, kuvuga ngo ntugasambane nawe ugasambana, ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukanduza urusengero, ko wirata amategeko nawe Imana kuyacumura. Yongera hati izina ry'Imana ritukwa mu bapagani kuberamo. Bwoko bw'Imana muri mbese hari icyo bimaze ko umuntu yahaguruka akigisha isabato kandi nawe atayiruhuka, ko umuntu yavuga ngo ntugasambane kandi nawe ari umusambanyi, ko umuntu yavuga ngo ntukice kandi nawe ari umwicanyi mu ntekerezo. Bwoko bw'Imana, ko bavuga ngo uri ubwoko bwatoranijwe kandi ugendera mu moko waciye ibintu ahangaha. Izina ry'Imana ritukwa mu bapagani kubera twe.
ntacyo bimaze. Ijambo ry'Imana ni rizima, ubutumwa dukirisha abandi nibwo bukiza imitima yacu. Butabanje gukiza imitima yacu nta nicyo natwe twamara, ntabwo twazarica iryera, ahubwo hazagaragara gusa nk'icyapa kugeza ubwo ijuru rivuga ngo bigenje bite, uwera agumye yere, uwanduye agumye yandure. Bwoko bw'Imana muri aha, igihe kirageze ngo abana b'Imana basenge mu mwuka no mu kuri, kuko kwigisha amategeko ntibihagije, kuyavuga ku munwa ntibihagije, gutanga ibyavuga ubutumwa ntibihagije. Igihe kigiye kugera haboneke Yesu navuga ngo birarangiye, uwera agumye yandure, uwanduye agumye, uwera agumye yere, uwanduye agumye yandure. Hari benshi bazatakira imisozi n'ibikombe basange batarigeze bashyika. Wapimwe usanga utagenjote. Ena White yitegereje bene abo ngo arareba igihe Yesu Kristo azaba agarutse, ngo bazaba badaterana, ngo bafate ibihe byo gusenga, bicishe bugufi imbere y'Imana, biga ijambo ry'Imana, barebe niba koko bashyitse. Ngo igihe yigeze kubitegereza ngo arabareba mu gihe gikomeye cy'akaga, ngo aza gusanga ku bibero byabo handitseho amagambo akomeye ngo wapimwe usanga utagenjute, udashyitse. Ngo yabitegerezaga Yesu agiye kuza, ngo akabona bafite imibabaro myinshi mu maso, kuko ubuhanuzi gisiga ko kazaza, bazi amategeko y'Imana ko yakandagiwe, bazi ko igihe kigiye kugera itegeko ry'icyumweru rikazaho. Ibyo mpamvu ibibazo nirwo mbibaza ngo hari za Illuminate n'ibindi sinigeze nshaka kubivugaho. Ijambo ry'Imana ntago ryatubwiye iryo zina, ariko reka ngire ikintu mbabwira, ibyo byose barabisobanukiwe. Uko ibya birindwi by'imperuka bizaza, bazaba bazi ngo hasigaye niki, bazi ikigiye gukurikiraho. Maze ngo Ena White yarabitegereje, bo bazaba babizi, bazi ko imbabazi zarangiye. Maze ngo abitegereje akajya babona mu maso badakeye, abona bafite agahinda kenshi, ngo abamarayika b'ijuru babavuyeho, ingabo z'abadayimoni zabagose. Ngo abitegereje abona ku bibero byabo handitswe amagambo ngo wapimwe usanga utagenjote, udashyitse. Yesu ati ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganyirijwe mu ruganda, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso. Cyangwa Imana uyu munsi wa none nge namwe tugasaba Yesu akatuvunjira, akatwambika gukiranuka kwe, haleluya, akatwambura gukiranirwa kwacu, akatwambika wa mwenda gukiranuka, tukemerwa nk'abana b'Imana, kugira ngo ubutumwa dukirisha abandi bubanze bukiza imitima yacu. Ariko bwoko bw'Imana mbabwire, hari n'ikindi gice rero bafite ibyo bishingikirijeho, nabo bagasenga mu mwuka, bakavuga ngo barasenga mu mwuka, ariko nyamara ntibasenge mu kuri. Ntago bishoboka. Burya ntago umwuka ashobora kubaho ukuri kutabashije kugenza gute, kutabashe kubaho, ntabwo bishoboka. Jambo ry'Imana riravuga ngo Imana yacu ni Imana, Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'iki. Ntagereranya, ntago ari Yesu gusa, ntabwo ari inzira gusa, ahubwo ngo ni n'ukuri, ni kandi yaravuze, aravuga ati muzamenya ukuri, ukuri niko kuzagenza gute, niko kuzaba batura. Muzamenya ukuri, ukuri niko kuzaba batura. Nshuti z'Imana, ijambo ry'Imana ni rizima. Hari rero igihe umuntu avuga ngo arasenga mu mwuka gusa, maze bakitwaza kuvuga izindi ndimi. Ni byiza kuvuga izindi ndimi, ni byiza, ariko ntago byasimbura ukuri. Kandi rimwe na rimwe hari igihe ziba ari manipulation, agitation de l'esprit. Hari umunsi ukora, ni umuprofeseri nemera cyane muri kaminuza, nizi ibintu bita missiology cyangwa world missions. Hari umugabo rero wize ibyerekeranye na church growth. Kubw'ibyo mu byo nize nasomye ibitabo bye byinshi cyane, yitwa Peter Wagner. Uyu mugabo witwa Wagner na n'uyu munsi aracyahari, yigisha kuri universite ihuje amadini ya giprotestanti yitwa Fuller Theological Seminary. Uwo mugabo yari afite isomo yazanye muri kaminuza. Iryo somo yigishaga amagambo akomeye, yarazanye isomo rivuga ngo ibyo guhabwa umwuka. Akajya abanyeshuri bakicira imbere ye, akabigisha uko bahabwa umwuka, maze bagakorana exercice, bagasenga, bakajya muri ecstasy, bagahabwa umwuka, bakavuga izindi ndimi. Maze university za kubona ko ari ibintu bidasanzwe, baravuga bati no, ntago umwuka wigirwa mu ishuri. Barabihagarika. Ariko reka mbabwire, hari igihe cyinshi cyagiye kibaho, ndetse no mu Adventiste byigeze kubaho mu ntangiriro, ibyo bitaga ngo ni ukuba slain by the spirit. Umwuka wagufataga gutura hasi, ariko baza gusanga Satani ageraho akavanga. Nshuti z'Imana muri aha, nagira ngo ubigenzure. Ibyo wita umwuka rimwe na rimwe ntabwo ari we, ibyo wita ibonekerwa rimwe na rimwe ntabwo ari byo. Birashoboka ngo Satani azakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza ngo kugira ngo ibyo n'inturire bigenje bite, niba bishoboka. Igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo abasenga Imana by'ukuri bayisenga mu mwuka
kuko bene aba ari bo bagomba gusenga Imana. Imana ni umwuka, n'abayisenga bakwiye kuyisenga mu mwuka, oya, mu mwuka no mu ki? Niba ijambo ry'Imana urikirengagiza, Yesu ati ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye. Kandi ejo twarebeye hamwe uburyo amategeko y'Imana yahinduwe. Imana yafashe igice cyose cya Daniyeli 7 itwereka uburyo azahindurwa. Isabato yasimbuwe n'icyumweru. Ka gatabo naberekaga kitwa we nkurikira, muzasome na gatigisimo. Iriya we nkurikira nimero 11 ntago nabashije kuyisoma nijoro, umucyo ntabwo ugaragara, ifite unyuguti duto cyane, ariko ubishaka naza kumutiza nkamwereka. Iravuga ngo Abayahudi n'Abadventiste nibo ari wo mu Gifaransa twita samedi. Ku bakristo basigaye siko biri, turuhuka icyumweru ngo ari wo munsi wa mbere w'iminsi 7. Ariko inshuti z'Imana ngo kuko ari we Yesu yazutseho. Ariko Yesu ubwe yari byivugiye, aravuga ati mwitekereza ko naje gukuraho amategeko n'iki n'ibyahanuwe. Sinaje kubihindura, ahubwo naje kubikomeza. Niyo mpamvu rimwe naho mu bwami bw'ijuru azitwa umeze ute? Azitwa mutoya rwose. Nge rero kuko nemera yuko nta muntu uzajya mu ijuru kujya gucunga urugi, nta uzajya kuba umuzamu, nta uzakubura mu muhanda, nta uzaba umukozi ngo arare hanze shebuja arare imbere, oya, ahubwo twese tuzaba turi abana b'Imana. Uwuzitwa mbuto azaba ari igicibwa. Ahari ni babandi Yesu azabwira ngo sinigeze kuba. Shiti z'Imana, reka mbabwire icyatumye iyi si yorama ntabwo ari ikindi, ni ikibazo cy'ukuri n'ibinyoma. Murebe impamvu dupfa, murebe impamvu dupfusha, murebe impamvu turwara, murebe impamvu dusonza, murebe impamvu turuha, murebe impamvu umuntu avuka akiri muto agahangayika. Njya nitegereza utwana twanjye nkareba inzira nanyuzemo ubushize, kandi baje hano bagiye kubakira. Imana iguha umugisha sheri, n'abana nabo bari kumwe hariya. Haleluya, Imana ishimwe cyane, nabo turi kumwe. Pedo na Pole bari hari, ariko ka Pole kakiri akana gato twajyaga tujyana ku ishuri muri Gardienne, maze nkagenda nkafashe ukuboko gutya nakageza ku ishuri, maze karangiza kakambwira kati dadi, katuzi ko ngiye kurangiza amashuri. Ntirahira sha, kati nayarangije ntirahira. Kati none se, kati ubu ngubu kari mu wa mbere wa Gardienne, kati ejo bundi middle, hanyuma top, hanyuma primary, hanyuma ndarangije. Niya waruzi urugendo gutegereje. Wa mbere, wa kabiri, wa gatatu wa Gardienne ukarangira ubyuka buri gitondo. Niyo gasinziye ka Pedro yagasinzira mu gitondo baza kati ndashita bitutsi biracyari ndashaka guzinda, ntihaguruka mwana wanjye ujye ku ishuri. Erega niyo miruho, nicyo Satani yadusigiye. Kubera itunda rya Imana yavuze ngo umunsi wakiriye Satani ngo gupfa ntimuzagenza mute. Burya ikibazo ni ikibazo cy'ukuri n'ibinyoma. Uwirengagiza ukuri ko mu ijambo ry'Imana ushobora guhitamo gufunga amaso, bakakubwira bati uwa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe, warangiza utariko se nanone ibi nibi ngo hariya nta mwuka. Bafite ikibazo cyabo, nawe ufite icyawe. Bakeneye umwuka w'Imana. Haleluya. Kandi barahari baba ku mavi basenga, barahari bakunda amategeko y'Imana kandi bakicisha bugufi imbere y'Imana, barahari basengera abarwayi bagakira, barahari bavugana n'Imana umunsi ku wundi, barahari baryama bagasenga, babyuka bagasenga, barahari byo kwiriza, barahari bacishwa bugufi imbere y'Imana, bakora ibitangaza yenda, kuko ntabwo Imana izigera itubaza ngo ibitangaza mwakoze birangana iki, ahubwo izakubaza ngo warankiranukiye, mwakiranutse muri bike, nimwinjire mu munezero wa z'Imana muraha. Ukuri rero gukwiye kuzirikanwa. Ijambo ry'Imana ni rizima. Yesu ati bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko yashyizweho n'abande. Ayo magambo yanditswe muri Matayo igice 15:9 ndetse no muri Mariko ibice 7:7. Bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko yashyizweho n'abantu. None icyumweru twabonye uburyo cyazanywe n'ubupapa, kiza kije gusimbura isabato, ariko ntabwo cyaje giturutse ku Mana. Jonisi bizashira, ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka ryose. Ntabwo Imana izigera ihinduka ngo n'inyuguti imwe ntizavaho. Nshuti z'Imana, ntabwo nzi ikibazo ufite muri uyu mugoroba. Yenda hari umwuka w'Imana ntaboneka muri wowe, yenda imirimo ya kamere irakuranga, yenda ingeso za kamere, yenda urwango. Ntabwo ndimo mvuga ikibazo uhura nacyo yenda ngo usitara. Yenda niyo wasitara nka Dawidi ukwiye guha ko niba ugenda ukarambarara ukigumira iyo ngiyo, ugasanga urasangira n'abasinzi, uragendana n'abagambanyi, uragendana n'abicanyi, uravuga ibyangwa n'Uwiteka, nikomeze rwose. Ariko ku isabato ugatera ukangaha, urinjira mu kabari ukanywa kuva ku mbere kugeza kwa nyuma, ugasanga nta kigeze gihinduka mu mibereho yawe, imirimo ya kamere n'ikura. Bita ikibazo gikomeye. Yesu ati igihe kirageze ngo abasenga Imana by'ukuri bayisenge mu
mu mwuka, ariko niba wicisha amategeko y'Imana, yenda itegeko rya kabiri nturikurikiza, ngo ntukagire izindi, ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisanisho yose iri hejuru mu ijuru, ngo ntukakikubite imbere. Uyu munsi wa biha agaciro ukajya mu rusengero birimo, ndetse wahagera ukabona rwose ko ari ibyateguwe n'Imana, ariko itegeko ry'Imana navuga ngo hoya, uri mu kaga. Ijambo ry'Imana navuga ngo bonsengera ubusa, kuko inyigisho bagisha ari amategeko y'abantu. Bwoko bw'Imana, ubu butumwa burimo buravuga ku isi yose, ijambo ry'Imana riratangazwa, njye ndimo ndaburangiza. Ijambo ry'Imana navuga ngo mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi yose, bo mu mahanga yose. Marayika ntabwo azahagarara mu kirere, ahubwo n'uyu avuga ngo nimwihimbaze muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ubu ndimo ndarangiza inshingano yanjye, kandi hari abagabo n'abagore ndetse ibi biri kuvugwa ahangaha, hano ku Kabeza birahari, Samuduha ubwo butumwa burahari, hirya no hino mu intara zose burimo buravugwa, ku isi yose buravugwa, tubwira abantu guhunga umujinya wenda gutera, tubabwira kugaruka ku mategeko y'Imana yakerenshejwe, tubabwira kugaruka ku gakiza, tubabwira kwakira umwuka w'Imana akayobora imibereho yabo. Bwoko bw'Imana, iyi ni isaha ikomeye, ni igihe cy'isarura. Bidatinze tugiye kubona umwami wacu atungutse ku bicu byo mu ijuru. Abazaba barafashe icyemezo cyo kuba mu ruhande rwe, abo bagiye kuzamuka, babona ibirenge byabo bivuye hasi. Ahari yenda uzisimbiza, ariko ntabwo uzigera wisimbiza, kuko umutima nama wawe urabizi, ubu ibyo mvuga urabizi. Niba udatunganye muri wowe, niba utarahisemo Yesu, niba utaganza cye, niba kunywa ku isoko y'amazi y'ubugingo, uzatakira imisozi n'ibikombe. Ariko inama nkugira ni uko ufata icyemezo kandi ubwire ntacyo uzaba. Haleluya! Nkunda iriya korari cyane, hari indirimbo igira irimba ngo ntacyo uzaba, ngo humura ntacyo uzagenza ute. Haleluya! Mwese muvuge muti amen. Ntacyo uzaba. Satani ashobora kurwana nuhitamo kugendera mu kuri, nuhitamo kureka ibyangwa n'Uwiteka, ariko Satani ntazigera anesha. Yesu ku iherezo azakuneshereza. Ubutumwa bwagiye buvugwa kenshi. Hari umugore nigeze numva, nubwo kandi wanakubitwa, nubwo wakwicwa, nubwo warenganywa, ngo hahirwa abapfa murinde. Hari umugore nigeze numva ubutumwa bw'isabato bumaze kuvugwa, ngo wakiye Yesu, bukeye ku isabato ajya gusenga. Ejo ni isabato, ndararika abashyitsi muzazinduke muze dufatanye. Mu gitondo mbafitiye ubutumwa, n'ikigoroba mbafitiye ubutumwa. Maze umugore araza aje gusenga, maze ageze mu rusengero arasenga, arafashwa. Ubwa mbere na mbere mu mateka aruhuka isabato umunsi wa karindwi, yumva yibuka ko Imana ari umuremyi we, nawe akaba ikiremwa, ataha anezerewe. Ageze muhira agira ngo arabwira umuntu uri bumwumve, abwira umugabo ati mugabo wanjye, uyu munsi nagiye gusenga, kandi bwa mbere naruhutse isabato y'umunsi wa karindwi, none ndashima Imana, nawe uzaze tujyane. Umugabo aramubwira ati wagiye muri ba Adventiste bamwe baruhuka ku munsi wa gatandatu? Ati ntabwo ari uwa gatandatu, namenye ko ari wo wa karindwi, kandi uwa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana. Umugabo aramubwira ati noneho rero listen, tega amatwi, niwongera gusubirayo uzambona, akabe kazashoboka. Umugore aramubwira ati ariko ntabwo rwose byakagombye kuzana impaka, none se ko n'ubundi nasengaga ntitujyane naho najyaga? Ati oya, ntabwo nshaka hariya. Satani azarwana, azahaguruka kurwanya, ariko yaratsinzwe mu izina rya Yesu. Umugore ku isabato ikurikiyeho arabyuka, arakenyera, ategura ameza. Amaze gutegura ameza, maze arangije arambara. Amaze kwambara, umugabo arahaguruka, abarabibonye, aramukubita imyenda yimushwanyaguriraho. Amaze kuyimushwanyaguriraho, umugore arihanagura, ararira, ajya mu cyumba, arapfukama, arasenga, ariko kwica uruhu atica ubugingo. Maze arongera ashaka indi myenda arambara, aragenda yirirwa anezerewe ashima Imana, nubwo yari yagiriwe nabi. Ku isabato ikurikiyeho agarutse, umugabo aramubwira ati nuramuka wibeshye ukongera ugasubirayo, noneho uzapfa, uzamererwa nabi cyane. Umugore ati ariko mugabo wanjye, hari ikintu udashobora gukora, ntago wahagarara hagati yanjye n'Imana, kandi urabizi ko nkukunda, nta wundi mugabo n'umwe nkugereranya nawe, ariko Yesu azi imbere yawe. None mbabarira, nsenga Imana nk'uko myumva, senga Imana muke no mukuri. Maze umugore we ku isabato igeze, arangije aravuga ati nindangara gato, dore nshigaje umwendo. Umugabo ari bunkubita wuncireho, sindi bubashe kujya gusenga. Ntabwo mbuza kujya gusenga, ariko ari bunkubite byo abifitiye ubushobozi. Ati none reka nkwereke icyo ngiye gukora. Maze arangije afata umwenda yayindi ishaje aba ariyo yambara, ategura ameza. Amaze gutegura ameza, umugabo yaragisinziriye, yarayasinze, yanyoye. Maze arangije aravuga ati ntibeshye nkambara, ko adakanguka ngo azarye, ankubite ntarambara,
none yaza kunkubita imyambaro akayanduza najya gusenga nte? Maze arangije aragenda asanga umugabo aharyamye, abanza gusengera mu mutima ati mu izina rya Yesu umuturishe, n'intare wazifunze iminwa ntizarya Daniyeli, wiheshe icyubahiro. Maze aragenda aramukomanga ati mugabo wanjye, mugabo nkunda, ngwino urye unywe, nurangiza unkubite nk'uko wabivuze ngende ntakererwa. Haleluya. Umugabo agira ngo arimo ararota, ntago ari kubyumva. Ati ibyo ndi kumva nibyo, ngwino urye unywe, kutinda se unkubite ntakererwa. Ibanga rya batamwanduriza imyambaro akayishwanyaguza. Umugabo arabyuka aragenda ajya muri dushe, ariko ntari kubyumva neza. Aravuga ati ibyo avuze ni ubivuze, avuze ngo iki, hari mwikisi. Ntabwo yumvaga uburyo umuntu ashobora gukubitwa, agakubitwa ngo ajye gusenga. Ntabyumvaga, kuko we niyo yabiherwa amafaranga ntabwo yari gupfa kujyayo. Ariko iyo twamenye Yesu, haleluya, inkota nta kibivuze, akarengane ntacyo kavuze, kuko hari bakaririmba, umwe akaririmba soprano, undi akaririmba tenor, undi akaririmba alto, undi akaririmba, nuko bakaririmba bashuriranye, maze uko muri rugendo batwika amajwi bakumva ashira, ariko bahimbaza Imana. Haleluya. Ibintu rero inkota idashobora gukora. Maze umugabo arabyuka, arangije ararya ibyo kurya umugore yamutekeye byiza, aranywa, umugore amuri uruhande barasangira. Arangije ati si kutankubita ngo ngende cyangwa se umbabarire. Umugabo arangije avuga ati wasanga abakenya hari ibintu babaha bidasanzwe, wasanga hari ibyo baba. Arangije amucira mu mazi ati ngaho nikigende. Umugore aragenda ashima Imana. Haleluya. Ageze ku rusengero, maze igihe cy'ikibwirizwa cya 5:00 kiragera. Maze pastor arimo arabwiriza, ariko mu gihe atangiye kubwiriza, maze hari umuntu wari uhagaze inyuma y'abandi, we yari yanze kwicara, yifashe atya, yifashe mu mifuka ati ndebe. Yari yaje aje kureba ati ndebe icyo babaha, ikintu gishobora gutuma umuntu akubitwa, ndebe ikintu babaha rwose. Maze nanjye ndebe. Ahagarara hariya abadiyakoni bati wakwicaye, ati hoya, atega amatwi. Maze pastor avuga Yesu wabambwe. Iyo ugira amahirwe yo kumumenya, burya ikibazo ni uko utamumenye. Umumenye ubuzima bwose bwahagarara, umumenye ntacyo wamurutisha. Haleluya. Bahagaze inyuma bavuga Yesu wabambwe, bavuga umunyarukundo nk'uwo, bavuga uwakunze abantu akabitangira, bavuga uri hafi kugaruka bidatinze, bavuga amategeko yanjye. Mu gihe bari barimo bamuvuga, umugore, abantu bamwe maze batangira gukebuka, babona wa mugabo. Umugabo nawe, umugore nawe sinzi ukuntu yakebutse, areba inyuma aramubona, akubitwa n'inkuba ati noneho waje kunkubitira mu bantu, Mana ibi byabaye n'ibiki ko nagusabye ko utankoza isoni, none umugabo akaba aje hano asengera mu mutima. Pastor abwiriza, umugore nawe asengera umugabo, pastor barasengera umugabo, ariko umwuka w'Imana yakoraga akazi ke. Haleluya. Maze igihe kigeze, pastor ahamagara abiyegurira Yesu. Ahamagaye abiyegurira Yesu, umugabo yafashe iya mbere abari buza, afata iya mbere, araza ahagarara imbere. Umugore ntiyabyihanganiye, aragenda aramuhobera. Inshuti z'Imana, ijambo ry'Imana ni rizima. Igihe kirageze ngo basenga Imana by'ukuri, bayisenge mu mwuka, ko bamusenga. Icyampa Imana uko muteraniye aha mwese mugafata icyemezo mukuri gusa, kandi ko atari mu mwuka gusa, kuko kumenya byonyine nta n'umwe byahesha ubugingo. Kumenya ko Yesu ari umwami ntibihagije, kumenya Isabato bihagije, kandi kujya ugahimbaza gusa maze ukumva watwawe ntabwo bihagije. Ukwiye gutuza ukumva icyo Imana ivuga. Ndasaba Imana nanjye mbashije uko turi aha ngaha twese dufata icyemezo cyo kuba mukuri kandi tube mu mwuka w'Imana. Abavuga bati Imana ibidufashemo, mushyira amaboko yanyu hejuru. Haleluya. Mwese muvugire rimwe muti amen.